barasaba ubutabera nyuma yuko mu rugo rwa Nzitabakuze Donati ruherereye mu karere ka Rubavu umurenge wa Rubavu akagari ka Rukoko umudugudu wa Bisizi mu ijoro ryo ku cyumweru habereye igitero cy'abitwaje intwaro za gakondo cyakomerekeje batatu umurugo rumwe hapfa umwana uri mu kigero cy'imyaka 15 uyu ni Nzitabakuze Donati arasobanura uko iki gitero cyaje ndetse avuga ko mu bigaragara niwe bashakaga kwica none njye abona ari ntashye mvuye mu kazi bigeze aho njya kundi mudamu wanjye harahejya mpageze nasanze abagabo batatu bicaye aho ngaho njyewe sinabyitaho ngira ngo nabateze aba batumye ibintu batumye mbese ntabacoracora babo batumye ibintu ubwo ninjira mu Rwanda agenda mu rumyenda ndagabura nangeje kugabura ubwo mu gihe nongeye kurindoka ngaruka ntashye ngarutse hano mbona abagabo batatu n'ubundi bari baraho ngaho mbona barakase ndabavugisha abantu umugongo ariko ntibashaka kunyereka agaruka ribwo nari ntashye nyine ntaribwo nari ntashye ubwo ninjiye ngeze aha ngaho rukubona ubwo nuko mbono umwe arampagaritsa hita turuka hano abandi banyekinza aha ngaha gucye baramagaritse ngo urinde ndavati ndi nyiri urugo nduwahanga handi gutaha umwe bamfashe gucye ndafashe gucye bamfashe nanye ndabakomeza aribwo umwe yankubise inkoni yakuno kuboko arongera kubita indi nanga kumurekura nanze kubarekura afata itoroshira afite ishira mu mwikote akoresha amaboko abiri akubita ukundi kuboko gucye abari mu nzu barimo abana b'uyu mubyeyi bumvise urusaku rwa se ari gutabaza nibwo basohotse uwasohotse imbere ni umwana wabo wa kabiri nabwo bahise bamusogota icyuma ahita apfa ndetse n'abandi baratemagurwa dore ko uyu mwana witwa Habimana Eric yari ubatezwe muri iki cyumweru mu kugera hano mbona ikigabo kiri kwirukanga kuko kuno kazi kanzumbye amaguru mu kugera ara hepfo mva kana karambwiye ngo mama barandemye papa we barandemye umwana akimara kuvuga gucyo nase ndabaza ndavuga Yesu we nkoto baramukaza mukaduta barakarimbabaze kumutware wanjye bamwishe bakabanyice n'umwana ubwo icyo kigabo cyambaye ikoti ry'umukara cy'umutuku gitakindoroshe itoroshi nkujya gukubita igipanga ngingaho kano kaboko akubese kindi mitangira igisereri ndazungunuka njya kugwa mu gasayoti kare yarahepfo umugore wa Nzitabakuze avuga ko akika ko umugabo wigeze gutunga umugore wa kabiri w'umugabo we ari nawe bakeka kuko yasize yubakiye umugore inzu hanyuma baratana akaba yarashakaga kwihimura ku mugabo we abana be bakabigenderamo ubwo ngabandi gutekereza sinone ku umugabo wanjye yarage mu gorwa guwo mugore yaratandukanye n'undi mugabo uwo mugabo yaba yaragize ishari ryo kuvuga ati mugabo wanjye age mu gorwa yarubatse iyo nzu atuma atatunga ubwo mutungo gwe akaba yaragiyemo kabarangore politike ko ngubanyice nabana barasaba ubutabera ndetse nuko bakoze rishyano bamenyekana uyu ni musaza w'uyu mugore wo muri uru rugo muri aka gace ni indiri y'abasinzi n'utubari ducuruza inzoga z'inkorano cyo kimwe n'ibiyobyabwenge ngo kuko atari ubwa mbere ibi bibaye ikibababaza nuko ibi biba abakekwa bagafungwa ejo bakarekurwa kuko ngo n'ubushize hari abatewe ibyuma ndetse basambanywa ku ngufu abakekwa kubikora akaba ari nabo bari mu bakekwa muri risanganya ryabaye ndabwo aribwo bwa mbere nako hari umudamu wo bambuye ibintu babimwambura ahantu bita muri Kanyangwe baramusambanya bamaze kumusambanya bamwambura nibyo yari afite abo bafashe harimo uwo wafashwe ari muri toilette yihishe bigeze nyuma avuga abagenzi be ukundo wakoranye bigeze nyuma abo bandu bacyari muri ribo dusaba ubuyobozi kudufasha cyane kubera kino hariho amakabari menshi garatujambije cyane baratabaza mbese ubundi agitabaza abantu benshi bagize ngo nabo nizo ndayazi nari gutabaza tu umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambogiri Defense abazwa kubijyanye n'umutekano mu cyokomeje kugaragara muri aka karere avuga ko birinze kuvuga ko iki kibazo ari cy'ubujura babiharira inzego bireba ngo ubu zatangiye iperereza twarakimenye twebwe inzego z'umutekano inzego zibishinzwe kugira ngo zikurikirane izi nkamakuru kuko guhita uvuga ko ari abajura inzego zitaraduha amakuru twarabyirinze hari aho ugenda ugasanga urugomo cyangwa se abantu bafite ibibazo aho bafite ibindi bapfa guhita byita ngo ni ubujura
anga kwa jenu kwenye jitumane ya pomu. Harabafashwe bakekwaho gutera uyu muryango gusa abaturage bakavuga ko byaba byiza baburanishirijwe mu ruhame aho icyaha cyabereye ni mu gihe mu mezi birashize nabwo igitero nk'iki cyabereye mu murenge wa Gisenyi mu kagari ka Nengo. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Aya magambo ni yaba baturage bakoreshaga basobanura imiterere y'ubu bujura bavuga ko bukabije ndetse ngo butagira n'icyo busigaza inyuma aho ngo babukora badatinye no gusiga bakomerekeje abo bamaze kwiba. Nabwo bantege nyiramahwera bantwara telefone ebyiri harimo na code telefone barazitwara bankura iryinyo reba iriryinyo nabajura bari kuye saa 9 z'amanywa. Urumva ko batuzengereje dukwiye ingufu nyinshi yobo nibatadukize ibisambo turabyikemurira ushobora kugenda ku mugoroba iyo ugiye ku mugoroba muzi ko uri hagati y'uko kubera ko kwambura niyo babuze icyo bakwambura baragukubita reka ngo ni safuye baragiterura ku yo ubu umva umukazana wanje baramwibye baramucucura rwose amashaka udushyimbo na matora nibikufure barajyana. Kuri ubu aba baturage bavuga ko ibyifuzo byabo biri kugenda bisubizwa bitewe n'uko ngo abiganjemo bari barabazengereje bamaze gutabwa muri yombi bagakomeza bashimira inzego zitandukanye z'ubuyobozi by'umwihariko bagashimira inzego z'umutekano. Ndizera ko baje kubishyiramo imbaraga icyo bitagaruje ukundi bagifashe haciyeho nk'ibyumweru nka bibiri hari icyo bitagara ukundo bagifashe haciyemo nk'ibyumweru nka bitatu kuko we yigeze guhungira aho bitazamuhura naho asanga baramutanze asa nkaho yongera kumenengana zinahangaha mukuru we gutyo nawe bamufata gutyo. Bro ubu ngubu tuvugana tubari insinda barimo bararya kutugori ariko uko biri kose tumutekano ni wose no cha ewanu ubu ngubu hano ni umutekano urumva muri iyi minsi ndi kuhaca saa 12 saa 2 nkunda guca mu hano nka saa 2 saa 3 ugasanga ni umutekano no nta kibazo kabisa. Ngerageje nka reba wenda nk'inzego z'umutekano zabishyizemo imbaraga nashimira cyane president wa batwegereje akavuga ati mujye kureba kiriya gice cy'hariya ndi kubona hatameze neza president akadukurikirana cyane akavuga ati byanga bikunda yo makuru ndayakuranga yumva akavuga ati mugende mushaka ukuntu umutekano hari ahantu haboneka niko gahenge dufite muri iyi minsi ariko ndashima cyane ubuyobozi dufite bwo muri iyi minsi kabisa no gushimira ubuyobozi buduhagarariye mu gihugu nibwo tugomba gushimira cyane ubuyobozi bwa polisi inzego z'ubuyobozi zo hasi kugeza amagingo ya izi nzego turagishimira ubuyobozi bwa polisi inzego z'ubuyobozi zidukuriye n'inzego zo hasi. Ibi byanashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitoki ubwo aherutse kudutangariza ko muri uyu murenge bahawe sitasiyo ya polisi igomba kubafasha gukomeza kubungabunga umutekano w'abaturage. Umurenge wa Gitoki twabonye sitasiyo ya polisi ubu ngubu turafatanya n'abaturage kugira ngo umutekano dukomeze tuwucunge neza. Ibi nubwo aba baturage babitangazaga bavugaga ko batizeye ko ubujura bwacitse ijana ku ijana ahubwo bakavuga ko bagomba gukomeza kuba maso ndetse ngo haba hari uwo bakeka cyangwa se bafashe bakihutira kuba bamushyikiriza inzego z'ubuyobozi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Iyi nzu yaguye mu gitondo nka saa 12 twese twagiye kumva twumva ibintu biraridutse biraguye twibaza ikibaye tuhageze dusanga ni inziguye. Aba ni umwe mu baturanyi ba Ernest Harerimana basobanura ukuntu bumvishe inzigwa. Harerimana avuga ko ari mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe akaba atuye mu kagari ka Mubumbano mu murenge wa Kagano ikindi ngo yashyizwe ku rutonde rw'abazubakirwa ariko yaje gutungurwa no kubwira ko atari mu bihutirwa. None mu masaha ya saa 12 za mu gitondo amaze gusohoka n'umugore we n'abana be batatu iyo nzu yahisigwa cyako n'Imana ikinga akaboko ntihagira uwihitana cyangwa bimukomeretse. Inzu yanjye ni ukuba yari yashije imitoto ku buryo bugaragara ku buryo umuyobozi w'umudugudu we yari ashyize ku rutonde rw'abagomba kuba haciyemo umwaka ubwo ngubwo bagiye kubakira abandi nyine bavuga yuko bagomba kubanza bababashe karonje nta bushobozi nari ifite ngo kugira ngo nyine nanjye mbe nasanura nyine ubwo nahe ntandara yabaye kwera yari yashije imitoto nyine mu kuvuga ngo no kuba yari ishaje no kuba umutingito warayishegeje nahe ntandara yavuye nayubatse muri 2002 nago nayisobanure nuko njye nabikurikiranye ku kagari
gitifa kambira yuko ngo bagomba kubanza ngo bababaje ngo njyewe ngo hejuru ngo hariwa amatebora ngo abandi ngo bafite ibigega koro bituma ari intandaro yavuye yo kudasakarirwa nyine ngo nubakirwe nyine nk'abandi nyine nta kundi uretse kwiyambaza ubuyobozi nyine bukareba uburyo nyine bwacumbikishiriza ndabusaba ubufasha nyine bakashyiriramo imbaraga byibaza nkabona homba icyifuzo cy'ikanda sanjye n'abaturanyi be nuko yakubakirwa cyangwa agahabwa amabati bakamushakira igikanka nawe akabona harambi ku musaya n'umuryango we nasabira Harerimana n'umuryango kuko afite umugore n'abana batatu nuko pe ubuyobozi namutabaye bareba buryo ki abona ahantu yakongera akaba ikibanza kiragifite natwe twatanga umuganda ku buryo ikigega wenda kiboneka ariko agasakarirwa nyirakubakirwa akabona hatuza umuryango cyane rwose bikabije kuko iyi nzu yaguye mu gitondo nka saa kumi n'ebyiri twese twagiye kumva twumva ibintu biraridutse biraguye twibaza ikibaye tuhageze dusanga ni inzu iguye amahirwe yabayeho nuko abantu bari bamaze gusohoka mu nzu nawe n'umugore ariko iyo bigwa kwa abantu rwose byari ikibazo cy'ubuyobozi bwarangaye mu kubaha ubufasha bwo kububakira ukurikije imibereho ye ubona nta bushobozi bundi yabona ku buryo ahita ko yifasha akazamura inyubako bose byamugora cyane amakuru mfite nuko nzi ko yari yashyizwe ku rutonde ahubwo ukuntu byaje guhinduka kugira ngo bamukure ku rutonde niyo makuru tutazi ukuntu byaje kugenda icyo twasaba ubuyobozi ni uko bamufasha yenda bakareba ko yabasha kubona yenda ubufasha bw'ibanze cyangwa se bakabamufasha no kuba yabona uburyo yakongera gusubira mu buzima busanzwe akaba umuturage utuye nk'uko yari asanzwe atuye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagano Niyitegeka Jerome avuga ko uyu muturage bahise bamucumbikishiriza gusanga arahita ashyirwa mu bihutirwa cyakora ko yamusabye gushaka igikanka akazahabwa amabati ku ikubitiro urumva ikihutirwa y'umuturage ageze ikibazo cy'ibiza nk'uko nguko ku buryo icumbi rye ribaho ku buryo umuntu yavuga ko nyine ntaho kuba afite icyo gihe tumufata amaboko nk'ubuyobozi nyine agashakirwa uburyo yaba acumbikiwe mu gihe agishakishwa uburyo yabona icumbi rye ari nabyo turimo dukora ku bufatanye n'akagari ndetse n'umudugudu n'abaturanyi icyihutirwa ubwo ni uko arahita ajya mu bihutirwa badafite icumbi cyangwa se bacumbikiwe na leta ku buryo kuri fazi yo kubaka nitwongera kubona andi mabati ahita ajya ku cyiciro gikurikira icyo tumusaba ni ugushaka nyine ibintu byose by'ibanze kugira ngo nabone isakaro ahite iwe asakara abona aho gutura ni ugushaka icyo twita igikanka nyine kiba kigomba kwishyirwaho amabati haba hariho uruhare rwe n'umuganda n'abaturanyi kikaboneka ubundi leta nayo isamuha amabati akabona aho acumbika Akimana Ernest BTN TV mu Kagano mu karere ka Nyamasheke.